ikambwira ngo nkubwire ngo rata ngo kandi nguhaye n'ibyo kurya, ikambwira ngo hari amafaranga ikwishurije, nikimana imbwiye nikiri kumbwira, irambwiye ngo dore nawe, ikambwira ngo dore wari ubuze inzira, nikimana imbwiye iri kumbwira ngo dore icyo gihugu, ikambwira ngo watinye kugaruka, ikambwira ngo garuka utahe, umugisha wawe uri mu Rwanda, nikimana iri kumbwira, irambwiye ngo nkubwire ngo dore aho uri ntago bayeho neza, irambwiye ngo nkubwire ngo iwanyu dore bazi ko bayeho neza, iri kumbwira ngo nkubwire ngo garuka iwanyu, nikimana iri kumbwira, irambwiye ngo nkubwire ngo iwanyu hari umugisha wawe, nikiri kumbwira, iri kumbwira ngo kandi uyikorere kandi uyubahe, hari byinshi gukorana nawe, ikambwira ngo nkubwire ngo ije kugutabara no kukurengera, ikambwira ngo nkubwire ngo witerwa n'isoni n'ibyo wagurishije, nikiri kumbwira, irambwiye ngo nkubwire ngo izakuvuganira rata, ikambwira ngo taha ntago izagukoza isoni, nikimana imbwiye, nikiri kumbwira, irambwiye ngo irakurengeye kandi iragutabaye, irambwiye ngo igeze mu byaho yiswe Imana, dore nawe amatangazo yaramanitswe nta cyerekezo, ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo ugenda wihishe, nikiri kumbwira, irambwiye ngo igihe kirageze, Imana ikunyuze ku karubanda nta bwoba, irambwiye ngo nkubwire ngo ni Imana yishura amadeni, nikimana imbwiye, irambwiye ngo dore inzira warazizunutswe, irambwiye ngo nkubwire ngo rata irishuye rata, nikimbwiye iri kumbwira ngo irakwishuriye ngo kandi irakurengeye, ikambwira ngo igeze mu byayo yubahishije, ikambwira ngo igeze mu byayo yiswe Imana, ikambwira ngo itatanyije imigambi mibi, ikambwira ngo nkubwire ngo itatanyije imigambi y'abarozi n'inyatsi baguteje, nikiri kumbwira, irambwiye ngo dore wa mugabo we Aruberi, irambwiye ngo ibaye mu ruhande rwawe, ikambwira ngo irakurengeye cyane, ikambwira ngo iragutabaye rata, ikambwira ngo dore nubwo gafite agahinda mu rugo rwawe, nubwo nta cyerekezo rata, ikambwira ngo nubwo usuzuguwe cyane, irambwiye ngo ije guhagazeho, ikambwira ngo hari ikishize mu mufuka wawe, ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo wahombye, ikambwira ngo irakurengeye, ikambwira ngo iragutabaye, nikiri kumbwira. Haleluya. Mwiriwe neza, mwatubuze ariko nukuyangana, twari turi kumwe n'abantu benshi. Imana rero ibaha umugisha kandi Imana igere mu byanyu yigaragaze. Okay. Tubasengere, reka tubasengere. Okay. Mana yacu, Imana ihambaye, igitinyiro cy'amahanga, turatesha agaciro imyuka mibi mu izina rya Yesu Kristo. Witeka twatuye kugira neza kwawe, twatuye agakiza kawe, nyemerera Witeka mutanga bugingo, nyemerera data wiyerekane, nyemerera data neza n'agakiza kawe data byigaragaze mwaro rugo. Uri Witeka ushoboye byose, urera kandi urakiranuka, uri igitinyiro cy'amahanga. Turatesha agaciro imyuka mibi, imyuka y'abarozi, imyuka y'abadayimoni, turaburizamo. Nyemerera mutanga bugingo data ugira ibyo wahindura, kandi unyemerere usenye utatanye imigambi mibi mu izina rya Yesu. Data twatuye kugira neza kwawe, twatuye neza yawe, twatuye agakiza kawe. Uri Uwiteka ushoboye byose, uri Imana ishoboye, uri Imana ihambaye, katika jina la Yesu. Duhamagaye neza yawe rero, duhamagaye agakiza kawe. Nyemera data utatanye migambi y'abaruzi, utatanye migambi y'ababisha, utatanye Witeka mutanga bugingo. Turazi kushoboye byose, turazi data ko nta kikunanira, tuzi neza yuko nta kibasha kurogoya imigambi yawe, tuzi neza data Kristo ko wihagije mu izina rya Yesu Kristo. Urera kandi urakiranuka data, uri nyiribihe, uri gikundiro cyiza data, uri umugaba w'ingabo data. Tera ibitero rero, ukureho ibitavuga Imana mwaro rugo data, wiyubahishe mwaro rugo. Witeka mutanga bugingo, twatuye feva yawe, twatuye igikundiro cyawe, twatuye agakiza kawe mu izina rya Yesu Kristo. Data genda usoremo ibitagira agaciro, Witeka winjizemo ibifite agaciro mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware, izina rya Yesu Kristo rihambaye. Data Witeka mutanga bugingo rero, turatuye kugira neza kwawe, twatuye imbabazi zawe, twatuye agakiza kawe rero data. Tuheresha amaso y'imbabazi data, nyirimuwe urakoze mutanga bugingo, urakoze data yuko ubyumvise.
urakoze ko ugiye kubikora data, kandi ukaba ugiye kubikora kubibahisha, ni mu izina rya Yesu, amen. Umva ko Imana iri kumbwira. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo igeze mu byayo yiswe Imana, ikambwira ngo iza agahinda kawe kandi iza amarira yawe. Niko Imana imbwiye, iri kumbwira ngo iri yibahishije, igeze ku rugo rwawe ruhagazeho rata. Niko iri kumbwira, ikambwira ngo nkubwire ngo rata karata usibye n'urugo, ikambwira ngo nkubwire ngo yirukanye inyatsi mu biganza byawe. Niko Imana iri kumbwira, ikambwira ngo nkubwire ngo harundi rwungukorera Imana ijanye ku maboko yawe. Niko Imana imbwiye, irambwiye ngo iguhaye umugisha, ikambwira ngo umwete wagizeho gusenga, ikambwira ngo izabana nawe, ikambwira ngo izagumana nawe, ikambwira ngo uzaca mu mazi ntazagutembana, ikambwira ngo nubwo ibigerageza ari byinshi, irambwiye ngo ije kugutabara no kukurengera, ikambwira ngo yizere cyane, ikambwira ngo kandi ugume ku rufatiro, ikambwira ngo ntiwikwibeshwa na Satani, ikambwira ngo hutuze umutima, irambwiye ngo ije kugutabara no kukurengera, ikambwira ngo nkubwire ngo rata igeze mu rugo rwa riyubahishije. Niko Imana imbwiye, irambwiye ngo igeze ku byawe no ku bawe iriyubahishije. Niko Imana iri kumbwira, irambwiye ngo irakurinze cyane, ikambwira ngo ikurinze uburwayi rata budakira. Niko iri kumbwira, urakoze data mutanga bugingo, urera kandi urakiranuka, uri nyakubahwa Imana mu izina rya Yesu. Urakoze kubw'ubuhanuzi, urakoze kubw'ijambo ryawe, urakoze data mutanga bugingo mu izina rya Yesu Kristo. Urera kandi urakiranuka, uri gikundiro cy'amahanga data. Nanone urugo turarukweretse, tuzamuye mu ngo by'amasengesho data, genda ubarengere data, uzane imituza amahoro n'umutekano n'umuco wawe. Nyemera data mutanga bugingo data, imiryango yifunze ifunguke, kandi unyemerere data ushiremo guhuza, kandi unyemerere data Uwiteka mutanga bugingo wiyerekanire muri rwo mu izina rya Yesu Kristo. Data urugo turarwatuye iterambere, turwatuye data aho guhuza, turwatuye data aho gushira hamwe, turwatuyeho data umugisha wawe data, kuko umugisha utanga ngo nta mubabaro wongeraho. Urakoze kubyumvishe, ni mu izina rya Yesu, amina. Imana ikurengere cyane, kandi Imana igere mu byawe witwa Imana. Imana ibarengere cyane, Imana ikurengere. Turongera gusengana ya masaha ya 12:00, mutwihanganire ntago twabonye umwana kubera abantu benshi. Imana ibatabare. Yego, Imana iguha umugisha. Uwo ni umuntu wari ukwiyambaje. Ni umuntu wari unyiyambaje kugira dusenge. Musanzwe musengana? Ni benshi dusanzwe dusengana nawe arimo. Yego. Imana iguha umugisha ko arongeye. Mwitabe nta kibazo. Ndi kubona arundi mwitabe. Yego. Reka twikomereze n'ijambo ry'Imana. Komeze n'ijambo ry'Imana. Yego. Ubwo utitabye we tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana, bo ngufashe yo telefone batakuderanje. Abantu benshi baba bakeneye kubohoka. Karibu n'umwanya w'ijambo ry'Imana, uko ijambo rirarema. Ijambo ry'Imana rirarema rata. Ijambo ry'Imana kandi rihagije rata. Yego. Witeka duhire cyane, kandi Imana igere mu byacu yitwa Imana. Imana, haleluya. Amen. Haleluya. Imana igere mu byacu yitwa Imana rata. Tugiye kuganira amagambo meza cyane. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirarema, kandi ijambo ryabayeho tutarabaho, kandi nitumara no kugenda ijambo ratarizagumaho. Imana yacu ishimwe yo yaduhaye ijambo ry'Imana. Tugiye kwisomera muri Matayo. Haleluya. Muri Matayo tugiye gusoma Matayo, tugiye gusanga abahirwa abaribo. 5 Matayo 5 haranditse ngo, abonye abantu benshi azamuka umusozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati, ahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Hano abantu basobanukirwe neza, abakene n'abakeneye ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hano ikintu Yesu ashaka kuvuga, n'abakene bakeneye ijambo ry'Imana rata. Ngo hahirwa abakeneye ijambo ry'Imana mu mitima yabo, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko bazahozwa. Hahirwa abagwa neza, kuko aribo bazaragwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Kandi hahirwa abanyambabazi, kuko aribo bazazigirirwa. Hahirwa ababoneye mu mitima yabo, kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura, kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa
aba barenganyirije gukiranuka, hahirwa abo barenganyirijwe gukiranuka, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi izina ryo rihabwa icyubahiro. Ese ukeneye ijambo ry'Imana? Niba koko ukeneye ijambo ry'Imana, haleluya, ijambo riratubwiye ngo uruhiriwe rata. Muri iyi minsi abantu ntabakeneye kumva ijambo ry'Imana. Muri iyi minsi abantu basigaye barafashwa n'indirimbo, ariko ijambo ry'Imana ni ryo rya mbere rata, kandi ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga. Imana iturengere cyane, kandi Imana yacu igire mu byacu, yitwa Imana rata. Twihuse cyane, reka twisomera andi magambo ari muri Zaburi 97. Uwiteka ari ku ngoma, isi yishime, ibirwa binezererwe uko bingana, ibicu n'umwijima biramumurikiza, gukiranuka no guca imanza zitabera ni imfatizo z'intebe ye. Haleluya. Imana izagucira urubanza rutabera rata. Haleluya. Niba haleluya, nukuvuga ngo igihe kizagera ibyo twakoze byose biza imbere y'Uwiteka, maze Imana iducira urubanza, kandi Imana izaducira urubanza rata rutagize rutabera. Ibirwa nibyishimira uko bingana rata, ibicu n'umwijima biramukiza, gukiranuka no guca imanza zitabera ni imfatiro z'intebe ye. Gukiranuka no guca imanza zitabera ni imfatiro z'intebe ye. Umuriro uramubanziriza, ugatwika ababisha be impande zose. Haleluya. Haleluya. Umuntu wubaha Uwiteka, umuriro uramubanziriza ugatwika ababisha be impande zose. Imana yacu twishimire cyane, kandi igere mu byacu, yitwa Imana rata. Uba mu 91, uba mu rwisho rwisumba byose, azahwana n'igicucu gishobora byose. Ndababwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira. Mbese Uwiteka n'ubuhungiro bwawe n'igihome kigukingira rata. Imana ikubera igihome kigukingira hagati mu bibazo, kandi Imana ikurengere cyane. Imana igere mu byawe, yitwa Imana rata. Imana ikurengere cyane, Imana yubahishirize ku buzima bwawe rata. Imana igutabare. Haleluya. Imana yatabaye Morodekayi bari bavuze ko bagiye kumubamba. Haleluya. Ariko Imana iramutabara kandi iramurengera. Haleluya. Umunsi bari bamuciyeho urubanza yuko azagupfa, niwo munsi yatabariweho. Haleluya. Nawe rero ntubone uko bicitse, ntubone ko birangiye. Na Morodekayi ibyo byari byarangiye hamwe n'ubwoko bwabo, ariko Imana irabatabara kandi Imana irabarengera. Haleluya. Imana rero ntago ari we yabaye igihe gutabara. Imana yagiye itabara benshi, ikabatabara bari bageze mu mage, ikabatabara byari bikomeye rata. Imana yacu ishimwe kandi izina ryo rihabwa icyubahiro. Uwiteka bishimire cyane, kandi Imana igere mu byanyu rata, yitwa Imana. Haleluya. Erega nubwo ubona bikomeye, nubwo ubona bitoroshe, Uwiteka arabishoboye, kandi ni Imana ishoboye, ni Imana ihambaye, ni Imana ikuraho inkuta ziri imbere yawe, ni Imana yakomora ibikomere by'igihe kirekire rata. Twongere dusome iyindi Zaburi 92. Ni byiza gushima Uwiteka no kuririmbira izina rye ishimwe usumba byose, kwerekana imbabazi zawe mu gitondo n'umurava wawe uko bwije. Tubwira intanga y'imirya 10 na neberu, tubwirisha inanga ijwi ry'ubwira, kuko wowe Uwiteka wanyishimishije n'umurimo wakoze. Nzavugisha impundu n'imirimo y'intoki zawe. Haleluya. Turebye ahantu hose hari ibyo Uwiteka yagiye akora, nawe witegereje mu buzima bwawe hari ibyo Uwiteka yagiye akora. Rero wicika intege kandi wikwibaza ngo mbese Imana bizagenda bite. Umunyarwanda yise umwana bati niyibizi. Nubwo ubona bigoye, Imana niyibizi. Haguruka usenge, pfuka musenge, ugere mu bihe. Haleluya. Fata ibihe usenge, ubane n'Imana, ubundi Imana izakuha amakuru y'urugendo, kandi Imana izabana nawe, Imana izakwereka, Imana izakurengera, Imana izagutabara, Imana izakurwanirira, Imana izajya imbere yawe ataringaniye haringanize, Imana izakuraho inkuta, Imana izakuraho ibitavuga Imana mu buzima bwawe. Imana rero ishimwe kandi izina ryo rihabwa icyubahiro. Uwiteka Imana ahimbazwe cyane. Uwiteka ninde uzaguma ku musozi, ninde uzaguma mu ihema ryawe, ninde uzatura ku musozi wawe wera.
ni ugendera mu bitunganye. Haleluya. Mbese muri iyi minsi turi kugenda mu bitunganye. Haleluya. Ijambo riratubwira ngo umuntu uzaguma ku musozi w'Uwiteka Imana ngo ni umuntu ugendera mu bitunganye rata, ngo nudakora data ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Haleluya. Twisuzume, nawe wisuzume, urebe intekerezo zawe, urebe ibyo ukora, urebe niba bijyanye n'ibyo Uwiteka Imana ishaka. Niba ishaka amahoro nituze ukabuzanya intambara, niba ishaka ko dukizwa neza ukabuzanya ubusambanyi, niba ishaka ko dukizwa ukaba uri kuzana uburiganya, ukaba ushaka kuvuga ngo iravuze itavuze. Haleluya. Ese ntago muzibonanira? Ijambo ry'Imana rirambwiye ngo mbese ninde uzatura ku musozi wawe wera? Umusozi wawe wera ni mu ijuru, ihema ryayo riri mu ijuru. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi izina ryayo rihabwa icyubahiro, Uwiteka bishimire cyane. Haleluya. Niba ushaka kuzajya mu ijuru rata, itoze kandi witoze gukora ibyiza, kandi witoze kubana n'Uwiteka, kandi witoze haleluya gukora imirimo no kureka ibya kamere, maze urebe Uwiteka, urebe agakiza Uwiteka kuzanira. Umupfapfa aje yibwira ati nta Mana iriho, barononekaye bakoze imirimo yo kwangwa urunuka, nta wakora ibyiza kugira ngo amenye yuko harimo abanyabwenge bashaka Imana. Bose barayobye, bose barandurijwe hamwe, nta wakora ibyiza n'umwe. Mbese inkozi z'ibibi zose nta bwenge zifite, ko barya abantu banjye nk'uko barya umutsima, kandi ntibambaze Uwiteka. Aho ngaho bahagiriye ubwoba bwinshi, kuko Imana iri mu kuboko kw'abakiranutsi. Mukoza isoni Imana z'umunyamubabaro, ariko Uwiteka ni ubuhungiro bwe. Haleluya. Uwiteka ni ubuhungiro rata bw'umunyamubabaro. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Uwiteka kurengere cyane. Uwiteka arakubwiye ngo ni umuhungiro w'umunyamubabaro wawe. Haleluya. Niba babaye, niba nta cyerekezo, muhungira ku Uwiteka, maze Uwiteka akurwanirire, maze Uwiteka agere mu byawe witwa Imana, maze Uwiteka akureho imfatiro za Satani, maze Uwiteka agucira inzira rata. Haleluya. Aho kwicira inzira ujya mu busambanyi, aho kwicira inzira uja mu kwiba. Haleluya. Sanga Uwiteka akurwanirire. 16 Mana undinde kuko ari wowe nkungiyeho. Haleluya. Nabwiye Uwiteka nti ni wowe mwami wanjye, nta mugisha mfite utari wowe. Abera bo mu isi nibo pfura nshimira bonyine. Ibyago n'amakuba byabagurana Uwiteka izindi mana, amaturo yazo y'amaraso sinzayatamba, kandi amazina yazo sinzayarahira. Uwiteka ni wowe mugabane w'umwandu wanjye n'uw'igikombe cyanjye, ni wowe ukomeza umugabane wanjye. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi izina ryo rihabwa icyubahiro. Ese haleluya. Nabwiye Uwiteka nti ni wowe mwami wanjye. Uwiteka ni wowe mwami wawe. Niba koko ari umwami wawe, mutabazi nawe zakurengera. Tumwizeyeho umutabazi kandi tumwizeyeho umurengezi. Data mwiza, twizeye neza yawe, twizeye agakiza kawe, ayi mutanga bugingo. Gera mu byacu data wimenyekanishe mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka mutanga bugingo. Hari abafite amadeni, hari abafite ibibazo bitandukanye, hari abashaka kuborwa nawe, hari abashaka kubona ineza yawe, hari abashaka kubona agakiza kawe, hari abashaka Kristo ngo barengere, hari abafite imanza batafite kiburanira. Uwiteka mutanga bugingo, gera mu manza zabo wiyerekane, gera data ku byabo wigaragaze mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware, izina rya Yesu Kristo rihambaye. Twatuye kugira neza kwawe, twatuye imbaraga zawe, twatuye agakiza kawe. Nyemera mutanga bugingo, gere mu byabo data wiyubahishe, kandi unyemerere data neza n'agakiza kawe data byigaragaze mu izina rya Yesu Kristo. Twatuye data imbaraga zawe mu izina rya Yesu. Data genda utatanye imigambi y'abarozi, utatanye imigambi y'ababisha mu izina rya Yesu Kristo. Witeka data hari abihebye, hari ababuze icyerekezo, ariko uri Imana itanga icyerekezo, uri Imana ihindura ibihe, ukaba Imana ihindura amateka. Data gira ibaho wahindurira mu izina rya Yesu. Twatuye data neza yawe, twatuye agakiza kawe, turazi neza yuko ushoboye byose, kandi tuzi neza yuko nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Rero urakoze
mutanga bugingo, urakoze data yuko ugiye kuturengera, ni mu izina rya Yesu, amina. Umva ko Imana iri kumbwira, Imana irambwiye ngo mbabwire ngo hari abije gutabara, ikambwira ngo mbabwire ngo rata hari abo yishuriye amadeni, niko Imana imbwiye, ikambwira ngo nkubwire ngo dore weho, ikambwira ngo igeze muri uwo mugongo yiswe Imana, niko Imana iri kumbwira, irambwiye ngo uwo mugongo irawukirije, niko Imana imbwiye, irambwiye ngo nkubwire ngo si uwo mugongo gusa, irambwiye ngo nkubwire ngo igeze no mu rugo rwawe riyubahishije, ikambwira ngo nkubwire ngo rata, ikambwira ngo nkubwire ngo dore ngo nubwo mwashashe bubiri, ikambwira ngo nkubwire ngo rata ije kukurengera no kugutabara, ikambwira ngo nkubwire ngo urwo rugo, ikambwira ngo n'urwawe, nikiri kumbwira, ikambwira ngo yanze rata urwo rugo ko rwakwinjira mu ndi mugore, niko Imana imbwiye, irambwiye ngo irakurengeye cyane, ikambwira ngo iragutabaye, nikiri kumbwira, ikambwira ngo nkubwire ngo rata ngo kandi nguhaye n'ibyo kurya, ikambwira ngo hari amafaranga ikwishurije, niko Imana imbwiye, nikiri kumbwira, irambwiye ngo dore nawe, ikambwira ngo dore wari ubuze inzira, niko Imana imbwiye, iri kumbwira ngo dore icyo gihugu, ikambwira ngo watinye kugaruka, ikambwira ngo garuka utahe, umugisha wawe uri mu Rwanda, niko Imana iri kumbwira, irambwiye ngo nkubwire ngo dore aho uri ntabwo ubayeho neza, irambwiye ngo nkubwire ngo iwanyu dore bazi ko ubayeho neza, iri kumbwira ngo nkubwire ngo garuka iwanyu, niko Imana iri kumbwira, irambwiye ngo nkubwire ngo iwanyu hari umugisha wawe, niko iri kumbwira, iri kumbwira ngo kandi uyikorere kandi uyubahe, hari byinshi gukorana nawe, ikambwira ngo nkubwire ngo ije kugutabara no kukurengera, ikambwira ngo nkubwire ngo witerwa n'isoni n'ibyo wagurishije, niko iri kumbwira, irambwiye ngo nkubwire ngo izakuvuganira rata, ikambwira ngo utaha ntabwo izagukoza isoni, niko Imana imbwiye, niko iri kumbwira, irambwiye ngo irakurengeye kandi iragutabaye, irambwiye ngo igeze mu byaho yiswe Imana, dore nawe amatangazo yaramanitswe nta cyerekezo, ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo ugenda wihishe, niko iri kumbwira, irambwiye ngo igihe kirageze, Imana ikunyuze ku karubanda nta bwoba, irambwiye ngo nkubwire ngo ni Imana yishura amadeni, niko Imana imbwiye, irambwiye ngo dore inzira warazizunutswe, irambwiye ngo nkubwire ngo rata irishuye rata, niko imbwiye, iri kumbwira ngo irakwishuriye ngo kandi irakurengeye, ikambwira ngo igeze mu byayo iriyubahishije, ikambwira ngo igeze mu byayo yiswe Imana, ikambwira ngo itatanyije imigambi mibi, ikambwira ngo nkubwire ngo itatanyije imigambi y'abarozi n'inyatsi baguteje, niko iri kumbwira, irambwiye ngo dore wa mugabo we Aruberi, irambwiye ngo ibaye mu ruhande rwawe, ikambwira ngo irakurengeye cyane, ikambwira ngo iragutabaye rata, ikambwira ngo dore nubwo gafite agahinda mu rugo rwawe, nubwo nta cyerekezo rata, ikambwira ngo nubwo usuzuguwe cyane, irambwiye ngo ije guhagazeho, ikambwira ngo hari ikishize mu mufuka wawe, ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo wahombye, ikambwira ngo irakurengeye, ikambwira ngo iragutabaye, niko iri kumbwira. Haleluya, Imana yacu ishimwe kandi izina ryo rihabwe icyubahiro, uri data mwiza, uri igikundiro cy'amahanga, data uruwera twisunga, mu izina rya Yesu, data Uwiteka mutanga bugingo, tugushimiye kubw'ubuhanuzi, tugushimiye kubw'ijambo ryawe, urera kandi urakiranuka, gera mu byacu witwa Imana, gera ku bacu witwa Imana, data ngutumye mu bitaro byose, ugende wiyubahishe, data ngutumye mu magereza, data naho yubahishe, Uwiteka mutanga bugingo, data ngutumye kubababaye, ababuze kivugira, ababuze kirengera, abishwe n'inzara Kristo bagaburire, mu izina rya Yesu, ababuze amajo n'amaza, abasuzugwe n'abantu, mu izina rya Yesu, uri Imana ikuraho igisuzuguriro kandi uri Imana itabara abayo, mu izina rya Yesu Kristo, data tugutegereje nk'umutabazi, tugutegereje nk'umurengezi wacu, mu izina rya Yesu, genda data urengere ubwoko bwawe ugutakira amanywa n'ijoro, urengera ubwoko bwawe butagira kivugira, urakoze mutanga bugingo rero, urakoze kuri Imana, ni mu izina rya Yesu, amina. Imana barengere cyane kandi Imana ibishimire, Uwiteka abane namwe. Yego mukozi Imana iguha umugisha, twagusaba ugatanga nimero ku buryo wakwifuza ko mufatanya gusenga yazaguhamagara. Nta kibazo, nomero ndazitanga. Nomero ni 078 38 81 23. Iyo niyo nomero yanjye, tukabana mu gusenga, Imana ikagira ibyo ikora mu buzima bwawe. Yego, turasoje ibiganiro byacu nakagaruka. Imana y'amahoro ibahe umugisha.